Basora beza, iki nicyo gihe cyo kumenyekanisha umusoro ku nyungu wa 2022. Waruzi ko ushobora kumenyekanisha uyu musoro ukoresheje telefone igendanwa? Biroroshye, kanda akanyenyeri 800 urwego uhitemo ururimi wifuza gukoresha. Niba ugiye kumenyekanisha umusoro ku nyungu w'ibinyabiziga, urahitamo rimwe umusoro ku binyabiziga. Andika tini yawe, wuzuzemo plaque y'ikinyabiziga umenyekanishiriza, hanyuma ku mwaka ushyiremo 2022. Aho bakubaza guhitamo igihembwe, uhitemo kane. Barakubaza niba ufite ikindi kinyabiziga gikora transport. Niba gihari, uhitemo yego, ariko nturenze ibinyabiziga bibiri. Niba nta kindi kinyabiziga gikora transport ufite, urahitamo oya. Ohereza kuri rimwe, urahita ubona ubutumwa bugufi bukubwira ko wamaze kumenyekanisha, ari nabwo burimo nimero ukoresha mu kwishyura. Niba wifuza kumenyekanisha umusoro ku nyungu w'ubucuruzi, urahitamo kabiri indi misoro. Niba ari ubwa mbere ugiye kumenyekanisha ukoresheje telefone, urabanza wiyandikishe. Hitamo rimwe kwiyandikisha, injiza tini yawe, wemeze, maze ushyiremo nimero y'indangamuntu. Numara kwemeza, urahita ubona ubutumwa bugufi bukubwira ko wamaze kwiyandikisha. Iyo kwiyandikisha birangiye, usubira ahabanza ugahitamo kabiri ahanditse imenyekanisha umwaka ushyiremo 2022, hanyuma uhitemo kabiri usora usanzwe, maze ku gihembwe uhitemo kane. Uzuzamo igiteranyo cy'amafaranga wacuruje mu mwaka wa 2022, wemeze, hanyuma wohereze kuri rimwe. Urahita ubona nimero ukoresha ujye kwishyura umusoro. Mu kwishyura, wakoresha ikoranabuhanga ririmo Mobile Money, MobiCash, Mobile Banking cyangwa Internet Banking. Menyekanisha umusoro ku nyungu uyu munsi, wishyure bitarenze tariki ya 31/03/2023.